Rwanda batazibagirwa ari turi muri 23 gabafunze imyaka 20 muri kariere niki kidasanzwe niki kidasanzwe muri kariere ya Jean Baptiste Mujyaneza cyangwa umuzi gute muri rusange ukinyi mwiza hagati mu kibuga ushora kora ari no badukanye model nshya yuko wakina nka 56 ariko ukatsinda nibitego ubundi bana 66 kenshi sanga ameze nka ba defenseur ariko migi yaratandukanye Stirling Lokante kuba uri ahantu hose kandi muri post 7 hize kuza kugira ikibazo ukaza ariko no kongera kana ko gutsinda ibitego niyo niwe mugira neza migi umusore nakumugabo w'umutima ukomeye umugabo wa discipline idasanzwe umugabo w'ubushake ku kazi nibyo bintu byaranze mugira neza migi kuva je namubona kurinda kugera soje nubwo nubu ngo kugira kumusoza nyuma afasha umwanzu ro gusoza kariyeri ye yarakirango nibyo bintu ari ngarutse gukora bitatu numukinyi ngirango wa makipe yose yakiniye yabara jeunesse yazamukiyemo umutoza Yves Rwasamanzi no mugira icyizere bwa mbere amubonamo iyo mpano umukinisha gatye mu kibuga abamuzi mu gutangira kwe kera ukakinaga kuri kurandwa iburyo ataka cyangwa bita kuri karindwi ariko umutoza Yves aza kuza kumugarura hagati mu kibuga nk'umukinyi umukinyi mwiza cyane nyiribaza ko kariere mugira neza ishingiye cyane cyane ku mu biganza bya Yves Rwasamanzi ngo mugira icyizere akiri muto na Yves nawe yarakiri muto aza kuza kujya muri Kivu Sport sezi imwe yari ihagije kugira ngo ikipe y'ingabo z'igihugu ya APR Football Club irushe izindi mu Rwanda ibikombe n'amateka ibibone imubone imwizere ku myaka yari afite icyo gihe akiri umutsero ukiri muto kumwizera mu bakinnyi muri APR icyo gihe yari ikomeye y'abakinnyi badasa benshi b'abanyamahanga bakomeye ariko migaka abatarageza ba umubenshi muri APR Football Club imyaka yose yakinnyemo kikwereka ko ari umukinnyi utarusanzwe urebye abakinnyi bagiye baza muri APR bavuye mu mihanda myinshi mihanda yose kandi bakomeye kuko APR ya kera uburyo yarukiritaga ngira ngo amakipe yose aramutse adopse dushobora kuba twatwara Champions League ukurikije ko icyo gihe yarukiritaga unarebye abakinnyi bahavagaho bajyaga bitabwereka ko APR Football Club yabaga ifite abakinnyi badasanzwe rero kwa migi atarigeza mu benshi muri izo muri iyo kipe kurinda ihindura na politika kirimo migi gusoka mu Rwanda akajya mu ikipe ya Azam ikomeye y'abakinnyi nawe bakomeye bakina Azam nk'ikipe ifite ubushobozi ikinisha mwiza muri Afrika ariko migi ntabura umwanya akayikinamo migi nk'ikipe y'igihugu Rwanda abakinnyi beza bakomeye baba abanyarwanda ndetse n'abandi twahaye ubwene gihugu still bikarangira migi abyanga bikunda akaba ari we titulaire muri izo muri iyo mikinire y'abatoza bose batandukanye babanyuze mu Rwanda mu ikipe nasa ndetse muri APR Football Club n'ahandi makipe kikwereka ko nta mutoza ugize umushidikanyaho kikwereka ko ari umukinnyi udasanzwe kariyeri y'imyaka 20 iranzwe n'iki iranzwe n'ubushake bwinshi cyane cyane discipline imwe muzigora benshi kugira ngo bageze kuri kariyeri y'imyaka 20 si mu Rwanda gusa nibura turabona ko ari imyaka 20 n'imyaka myinshi iyo ubashije kuyigeza rero n'abandi babwira ngo uyu muntu yagize kariyeri idasanzwe ku rwego rwe mugira neza migina y'ino muri abo ngabo gicu imyaka 20 uri umukinnyi w'umupira w'amaguru hano mu Rwanda mu karere umutitireri muri APR y'abanyamahanga bari bakomeye umutitireri muri Azam umutitireri muri KMK muri police kuba umwe mu basore bambaye igitambaro cy'igihugu nka kapiteni w'amavubi nica abakinnyi bakiri bato bakamwigiyeho umugiraneza Jean Baptiste Ngi. Okay, urakoze gye migi ntago namuvuga nk'umuturanyi we cyangwa nk'uwo babyirukanye cyangwa nk'uwamubonye hafi migi namumenye kubera nyine impano ye cyane cyane yo gukina umupira ariko iyo ukurikiranye neza amakuru ye cyane cyane imikurire imibereho bakugira yuko ubundi busanzwe ari umuntu watangiye inshingano akiri mutoya inshingano ndavuga zaba izimurebawe ku giti cye ariko hanini nizireba umuryango ku buryo ashobora kuba ari umuntu wakinnye umupira w'amaguru afite icyo yifuza kuwukuramo cyangwa se afite icyo yumva umupira w'amaguru wamumarira mu iterambere rye n'imibereho ye bityo rero icyo kintu yagombaga kucyubaha akagiha umwanya kandi akakivunikira uyu munsi aramutse umugereranyije n'abandi bakinnyi twavuga ashobora kuba amateka yahuwa ashobora kuba amateka yahura na bamwe mu bakinnyi benshi tujya tubona cyane cyane bakomoka mu bihugu nko muri za Brezil za Argentine n'ahandi mu bihugu usanga baragiye bava mu miryango idakomeye cyane mu buryo bwa mikoro ariko byibura bo bakagira icyo bakora kugira ngo imiryango yabo ibeho
iyo ufite impamvu yo gukora urakora, iyo ufite impamvu yo gukora uravunika ntiwumve imvune, iyo ufite impamvu yo gukora nta na kimwe wirengagiza, iyo ufite impamvu yo gukora nibyo Fadi yavugaga, nta gushobora kubura ikinyabupfura cyangwa se ngubure discipline mu yandi magambo. Umupira maguru uramutse ari nk'uwibariza cyangwa se ka kantu batera karamutse ari nka kibariza migi kamurenganya cyane ko migi yarawuhanye pe migi umupira yarawuhanye yarawukinye yarawuhanye ntaba nubwo ari kuwukina migi umupira yarawuhanye migi umupira yarawuhanye ku rwego rwo hejuru buriya gutangira gukina ukiri mutoya ukagira parkour ukagira imyaka mu ekipe ya APR ihora ku gitutu cyo gutwara ibikombe buri mwaka, ihora ku gitutu cyo kwigaragaza neza ku ruhando mpuzamahanga, igihugu kikakugirira kamaro n'ibintu ukagira igihugu akamaro ugakinira ekipe y'igihugu mu buryo buhoraho. Niba hari igihe ekipe y'igihugu yabaye idafite migi, aho ngaho hari harimo ikibazo. Waranayibonaga mu mikinire nyine ko migi atarimo. Havuga ngo kubakiri bato migakwiriye kuba umwarimu mbese ubu ngubu. Migakwiriye kuba umwarimu. Kuko nabo umwarimu afite byinshi azabwira abakinnyi azigisha cyangwa se abakiri batoya. Ariko kandi n'abakiri bato bakwiriye kumwigiraho uko umukinnyi yitwara, uko umukinnyi yirinda byinshi bishobora kumurangaza bikangiza kariyeri ye. Kugeza uyu munsi ku myaka afite nge ntago nzi ikigare cye. Umbaje ngo ikigare cya migi ni ikihe n'igihe amaze mupira muzi ntacyo nzi. Birakumvisha rero yuko ari umuntu wubashya akazi mbere na mbere kandi akumva ko agomba kugakora kakamutunga. Muri rusange navuga rero ngo abakiri bato twigire kuri migi gukora akazi kukavunikira ariko imvune nazo zigira icyo zigarura. Ariko nanone akazi tukubahe. Niba ukina umupira amaguru wubahe, ekipe ukinira yubahe, ubundi nta kizakubuza kugira kariyeri nziza. Uramutse ubivuze uti ni role model wanjye ukitwara nkawe, muri izo mpamvu zose nakubwiye byashoboka ko wamera nkawe. Ariko akenshi bajya bakubwira ko binagoranye, kuko uyu munsi mu makipe yose yakiniye ushobora gusanga naho yagiye anyura naho yakandagiye mu kibuga n'uyu munsi akiri icyuho cye. Kuko ntabwo byoroshye kubona umukinnyi umeze. Hari ifoto ye igikunda kugaruka cyane ari kuri stade ya Kamena bene babifate bagiye gukina na Mukura kuri Kamena. Hari icyondo cyinshi yaba ari nka 2009 yaba ari nka ryari sinibuka neza umwaka, ariko ni miri ya myaka yari igoye cyagiye sizo 2011 sinibuka umwaka, ariko ubwo baturusha amateka baza kutwibutsa. Iyo foto yo kuri Kamena ngira ngo niyo ushyize muri Google ushobora guhita uyibona direct. Basa nabi koko bivuru ubundi dore ngiyi foto isobanura akazi imvune. Dore ngo uriya papa ifate izi ni imvune nyakwigendera papa ifate aka ni akazi. Ubu ni ubwitange sezo 2011-12 karikiza namaze kugaruka. Ubu ni uburwanyi ubu ngubu ubu ni uburwanyi. Urani bakame urani bakame niba hangaha bataratsinze baratsinze match ko mbona hano bari bababaye se bari bameze nk'abantu bababaye premier limit yari premier limit hano ari muri half time hano ari muri yari half time deuxième limit se umusifuzi ashaka kureba nimero bari bambaye yari imagination gusa oya bino bibuga bene bibuga bigira n'icyo bisobanura mu mupira genda byemera nge bene bibuga ndabyemera. Mukura sano ari kwicika byoroshye. Iyi Mukura yari yanuza yari yawo koko. Mbe ya Mukura. Hano niwe kuko yitozaga. Yari kumwe n'abitwa ba Crespo bari muri no Mukura. Yari igoye muri imizi match. Ayayayayaya. Iyi niyo sezo mu. Reba ukuntu yicaye. Iyi niyo sezo migerangi yafite ibitego 14. Reba ukuntu yicaye. Urebe mugenzi ukuntu yari ameze. Mbese bari abatatu bose bagaragara. Nekwigendera papa ifata. Urebe uko bari bameze. Urani karekeze Olivier. Nibwo yaragarutse, nibwo yaragarutse muri APR. Yaba ari 2012. Nibwo yaragarutse. Nibwo yaragarutse. No mutoza arimo tukwatuza nguri ya hirya ntuza wa mugabo Fera. Aha rero ni urugero rwiza. Sami migi hanze y'ikibuga niki. Ariko ikindi twavuga nuko wenda ukira aho ngaho kubijyanye no hanze y'ikibuga. Gena navuga ko migi yafashe icyemezo
cyo gushaka umugore cyagihe ubundi udacunze neza kariyeri bishobora kurangira agira amahirwe rera kubitana n'umudamu nge navuga ko umugore mwiza nyine umuhabwa n'Imana gisanga hari umunyamakuru cyane rwose yakoraga umwuga w'itangazamakuru ya sport kandi ni umunyamakuru wa sport ubwo ndanga kubyinjiramo kugira ngo ntaza kugira byinshi kugira byinshi mvuga oye rega byibyo uko kiryagiye kiryagiye akundana na Miki wewe twarakoranaga na gisa cyane ko wari unabizi uko byagenda ni nari mbizi indabyo ni wazakiraga hasi kuri esikari zuzamura hejuru oya ibyindabyo nitandukanyije nawe buriya Miki kugira ngo abone gisa Foster arimo gicumbi se ni ijana amazi yuzuye yari umuranga wewe Benjamin we uri wari hagati sawa iyo gisa bagafite makuru atizeye neza yabazaga gicumba ariko byashoboka Migi nayo afite atizeye akabaza ati Benjamin mbwira abana ari hejuru nze akiragiye mushiki wa twarakoranaga kandi n'iki n'iki rumva yari imbere yanjye rero nabaga nagombaga nyine no kumutega amatwi n'iki yari umuyobozi wawe yari n'umuyobozi wanjye kuri tere rero yantumaga aho apeli yagiye gukinira nanjye bwo hari muri report ari byo nagombaga kurenza nanjye ariko nanjye twagiye muri match twagiye ari match y'u Rwanda rwakenaga n'u Burundi gisa turajyana agiye kugeza match bitatu kimwe agiye kugeza match kubwira Migi Evan bakube Migi mvare nga mutetakiro witwa ntuza uyu muhungu witwaga mu defenseur rugo niki rugo se itwaga rugo kirwa muri accentre y'abarundi mu defense itwaga rugo ndera irindi zinye abarundi baza kunyibutsa rugo irindi ndera ngo yakubise migitacle neke hafi y'umurwa mukuru aravuga ati baramwishye gisararira gisarafije telefone ngo twaye twicaye hanse turimo twogeza match Demir 13 Ati baramwishye. Rekada. Atayiwe. Ati Migi sinzi ko yeguka. Ndavuga ni kabaye. Baho banganyije umutekano. Urugo. Sarova rero kuva icyo gihe kugeza n'uyu munsi kandi urabona ko. Ni sawa bayi mukinyi mwiza. Sawa cyane rwose. Display ni ibintu bidasanzwe mwabantu. Display ni ibintu byiza bidasanzwe. Muri umuntu nawe ubungubu nawe nta gihe ndashobora ko ari we kapiteni wa Kiyovu Sports zita. Uzambonye ngo abarijisi. Siwe Benja. Amahirwe menshi. Petit frère yaba ari mu basini yabasigayemo basa sami niki abakiri bato bakwigira kuri Migi twita twi yego rakoze cyane bati ni rugo mu numugabo Stefan ndamwibuka bamwitaga Vidic rugo ni umugabo yamukubise tackle hano habi cyane gisara vuze je ndabaganika rabaye oya abakiri bato cyo bakwiriye kwigira kuri Migi n'ugozaho kandi bakumva ko niba bageze ku byiza bitababuza kongera gukora ahubwo ari umwanya mwiza wo gukora cyane kugira ngo bakomeze bagere kubindi byisumbuyeho no Migi yaba hano mu Rwanda mu ikipe y'igihugu n'andi yose yakinye n'umukinnyi navuga ko yakomeje guperforma neza hari ibitego bitazibagira mu mitwe y'abanyarwanda yatsinze ariko ntago byamukuye kuba Migi we w'umukozi ahubwo yakomereje yo gukomeza gukora ndetse anaba n'umukinnyi mwiza hano yose yagiye anyura n'umukinnyi navuga ko abakiri bato bakwire no kumwegera kuko akababwira ni iki kiba kugira ngo umukiriya ajye muri APR ashifite imyaka mito yabo nari amafaranga abo muri APR bahembwa menshi yaba mu gihe cya kera no kuri ubu ngubu ariko still ntimukure mu kibuga ngo abe wa mukinnyi wo hanze y'ikibuga kurutwa ari w'imbere mu kibuga biragaragara dutakaje abakinnyi b'abarijini muri sezo menshi Beni migaragiye bakamera agiye abucece yaragiye noza Imran. Yarawuretse? Yarasize. Seze umupira? Yarawuretse. Imran yarawusize. Ariko ikiza kirimo ngira ngo. Ntabwo ari we rugo na Master. Uyu nguyu ni Rudimavuka. Twahoze tubivugaho ku mugoroba ngira ngo turi mu burasirazuba. Iyo urebye Master of Technique uyu munsi ahari, urababona benshi. Fata urugero, ekipe ya Bugesera yose. Staff technique ni Ancien Joueur. Yose uko yakabaye. Uhereye ku mutoza mukuru Eric, umutoza umwungirije Jaber, umutoza abazamu Bakame, umutoza fitness Kagabo Peter.
bose nabo bahoza bakina umupira rebye Sunrise ni Rwamagana nuko ni Rwamagana n'umutoza ni ba wacu Jean Bosco Rwamagana nawe nuko remesha bakinye nuri ya mutaramo umungirije amurani nuri ya umurani akinye muri Flambeau de l'Est akina Flambeau du Centre akinira no Interstar umutoza umungirije yego na physical trainer wabo akinira Jean Sport ariko mujye mukongera na physical trainer wabo yari kapiteni wa Rwamagana izamuka muri 2015 eh ntuza Samuel mu Samuel sina gyanise legenda ako ni Samu nawe twariganaga icyo gihe akinira Rwamagana ari kapiteni wayo bazamuka mu kicyo cy'ambere yego sawa Sawa Samu nirema niba ngana kuriye rero ndahumenye imyaka yikuru oya ni mutoya nuko yaburetse urumva ibi bintu ni byiza urumva Ben arabigarutseho turimo turabona ngo Albert umwe mabaye banyana migi muri APR Football Club ubu ni umutoza ari muri staff ya APR no muntu yari muntu ariko njye nabonaga muri APR sinzi mera zanga batangije imyitozo abatoza bataraza bizenga kuri kwa abo bakimi bose nuza gusubira inyuma urasanga baza guhurira ku gapwe kamwe kitwa gute imyitwarire ya nitwara nyizi ngabaru bero n'abakinyi beza nitwara rekaze imusanza yize ngo hari ikintu cyakuramo droba muri high equipe imurane nawe bahinduka ari kakaho imurane nawe amakuru mfite no kureza kuza gutangira coaching amaze kubona ibyangombwa imurane abucece nyine aratangira coaching ari namwe mu propose kujya muri toile de l'est abagati me muretse gatoya cyagera hasi toile de l'est abandi bakinyi ntuza se sari muri rutsiro wa mutaramu atiti eh namanga tumayine ariko ni sawa abake makipe azane beneyo banyina gapira bazaba kanyuza hasi Lyon Sport tuma turabona umutoza wungirije rwaka rwaka Claude rwaka winagamuza kandi nagamuza kina nagamuza kina rwaka egoko rwaka kandi rwaka nuweje ubundi ndamuzi muri Jeunesse Jean Marie Mukasa ari president eh yabararo nabana bazagara namenaga ari president yari vice president yari president Jean Marie Mukasa akata simbiz naga ari president yari iki none we ntacyo uzamubaza icyo ari cyo ariko ntiyari perezida ariko ninde ari perezida icyo gihe barajye neza bari gukumva ariko ni byiza Kivu Sport hari umu region ifitemo benja muri aba hafi twibuka muri staff baba suke so muri region inde baba rahman urakoze kingundu turagushimiye Ibrahim ari umuntu waryatatse se kumurenga turagushimiye hako Ibrahim usiko yatakiye sport na news kuki yatakiye mu muhanga ngo muvuga abakinzwe mu gara kuyo hirgirira ariko kingundu yageze no muri kivu kingundu wende yavuze nyine legend y'amavubu oya sa mu equipe mwakiye kingundu da ese baba ni muri kingundu baba rimane ne muri ngo uri ishuntu bakubwira ishuntu rakubaza igihagaza ariko baba ari kimufi kubishuntu ramubona zi Turagushimiye. Kurushundura zigihagaze nuko baba aretse umukino. Nuko mutagize abirwe kubona baba. Ariko reka mushaje. Reka umbwize uko baba. Niba ari umukinyi wa kabyaga. Ariko n'umuntu tubatubona n'iki? Yasohotse yambaye brassard katota muri mu mugongo muri espoir. Oya. Niho nese. Katota arimo yambara brassard. Ego. Oya. Kingundu Ibrahim. Yarabwiye ati ariko njye kapiteni wa. Yarabwiye ko ubundi izamu ry'umuhanga ryageze ibibazo kingundu atakijya. Icyo gihe uriya mugabo wari intuza wari uri kapiteni wa espoir wari nahagarariye umuryango wa RPF muri majyaruguru mu burengerazuba yitwa nde yakinaga espoir ari yarashinzwe ntuze Emmanuel yarabwiye twege Emmanuel wari umwata kwa espoir yego warushinzwe yitwaga Deo yarushinzwe urubyiruko yitwa Deo yitwaga Deo yarashinzwe urubyiruko yarushinzwe urubyiruko rwa muri RPF munara binuze niho baba abantu bo murebe muremure gutya wanyarukaga cyane gutsinda buri nakinye Simba kandi buri nakinye Simba Sport Club Deo ni umu legend abanyakamembe baramwemera cyane kinize ngo ni Simba ya Espoir uya Simba Deo ngo kingundu amubonye kingundu Ibrahim papa Rahimani wasoza ari kapiteni akata utamuri inyuma kingundu Ibrahim bakubwira ko kuba inshundura mubona kubibuga zikire nzima ariko nanone no kuba baba reretse umupira iya komeza Ikibazo yatsindaga igitego VSL itabikitamukomeye make nta celebrate baba bivuga ko ngari nayo umuntu ariko ngugeze gutsinda igitego agahita soka kitaye motivation yaramashye yaramanutse kumumena baramubura amaze kugishyira muri igende motivation yaramashye baba Rahman ubundi ushaka kwikinga gutsinda ibitego byinshi Espoir ishora ko yari muzi amashime yicaza gahana abakobwa benshi beza bagana kuri ryo zamuse cyangwa niki kingundu yababonye izabaraje tokavuga ngo ni agwero ndabigenda mwembe
Babarayimana igenda. Babarayimana ni team manager kipe Kiyovu Sports. Cyane rwose ibintu byose. Kaza gukora neza. Akaza akora neza. Akamazemo imyaka 3 igiye kuzura. Kaza gukora neza akabiza Kingundu Ibrahim. Ngibyo nguko kuri umwana akora 40 nari wabo uri wabo ni kumuhanda neza. Eh no hariya. Kuri 40 hariya. Okay. Padriane kumuhanda hafi hariya. Okay, ngibyo nguko. Aho byari kuri Mugiraneza Jean Baptiste Migi.